Mbabarire rwose, ngewe kuko iyo ngize guceceka biba bingora cyane, ariko ni ukuri nageze hano nibuka ibintu byinshi. Aho twari turi twitwara abantu benshi cyane, ugasa nkaho wumiwe, ariko nageze hano ngo ndebe abavandimwe, ngo ndebe abantu twaturanye muri Tura, ngo ndebe abantu babanye na Sikeri bamuzi, abavandimwe be, basaza banjye bose bari hano inyuma, urungano rwiwe, numva ntekereje ibintu byinshi cyane bituma ndira. Kandi iyo umuntu ariza aza yica gahunda ntamenye kuvuga ibyo yari yapanze kuvuga, ariko babivuze mwabyumvishije, ntabwo ari akarushanwa. Gusa icyo mvuga, ndabanza gushimira bene data twaganije nabo Kampala, ni ikintu gikomeye cyane. Iyo muri bangahe muzamuganira mukumva musubijwemo imbaraga. Bene data bose bavuye Kampala ndabashimira, ndashimira bene data bavuye Icyaka, ndashima cyane kuba nasanze ba Muyomba hano. Nahageze barambwira ngo Muyomba w'imbaraga ararwaye cyane ntabasha kuza, numva ndababaye cyane kuko turi kumwe nabo tuba dusa nkaho duhagararanye na mama, ariko haba mu gitondo mbona araje, numva agahinda kose nari mfite karashize. Muyomba rero ndagushimiye cyane cyane, tubabona hariya tubona duhagararanye na mama. Rero ni byinshi cyane, ariko reka turangize tuvuga ngo kuri musaza wacu niyo mfura ya papa, naje ukaba umuhererezi. Murabona ko hari intambwe ndende cyane, ariko kandi nije warambanye nawe cyane mu rugo. Mama yabyaye abahungu bane n'abakobwa batatu, mbese abana ba mama twapfusha abavandimwe, dupfusha abaturanyi, dupfusha inshuti zacu, ariko nta mwana wa mama wari wagapfa. Rero ni ibintu bikomeye cyane, byaradushenjaguye imitima. Ndashima Imana rero yabanye na Zikiyeri mu buzima bwiwe bwose. Zikiyeri yabanye n'abantu neza cyane nk'uko babivuze. Zikiyeri yari umuhanzi, yaraguherekezaga akagenda kuririmbira paka mutandukanye. Hari indirimbo yaririmbaga njyewe nkavuga se noneho izo ngizo ko ta korari yo kwambugana, numva iririmba iyo korari ko tayiba mushimisha, akambwira ngo ntibibubamo, ngo ni ibihimbano byiwe by'umwuka. Ndamushimira n'ukuri yitwaye neza, ndamushimira uburyo yashoboye gushingura ababyeyi bacu twebwe aho tutari, yabaye intwari cyane. Ndashimira musaza wacu baturanye Simiyoni, yabanye nawe neza. Zikiyeri ni umuntu papa yari yarategereje cyane kurusha ngewe umuhereza.